Azi bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV show nk'ibisanzwe nongeye kubasuhuza kandi mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Mwese tubana umunsi ku wundi, reka mbifurize umwaka mushya muhire mwese abari mu bihugu byo hanze mwese ndetse n'abari mu Rwanda mwese mugire umwaka mushya muhire. Nkuko twatangiranye no kuri abakoze subscribe mwese ndabashimiye, ariko dutangire n'umwaka ndetse nuko tugiye kusoza n'ubundi mutanga support mukora subscribe kugira ngo dutangirane umwaka neza ndetse n'ibiganiro bishyashya. Tuguhaye ikaze Raki. Asante sana. Umeze utese? Ibintu ni boko. Turaburanye ariko ntabwo ugipfa kuboneka muri iyi minsi. Ndahari ariko. Urahari? Ndahari cyane. Umwaka mushya witeguye gute rero? Umwaka mushya se uriya no gutegereza ukazana n'ibyawo. Hari igihe uyu mwaka utangiye uko umwaka utangiye, hari igihe buri muntu afite ingamba cyangwa ibyifuzo cyangwa ukavuga ati uyu mwaka urangiye ngeze ku byo nifuzaga. Nkawe ubwawe uyu mwaka urangiye ibyo wifuzaga wabigezeho cyangwa hari ibyari bitaragerwaho wari ukiri gutunganya? Sinavuga ko ibyo nifuzaga byose byagezweho, ariko hari ibyagezweho hari n'ibitaragerwaho kameme. N'ibitaragerwaho ariko nabyo bizagerwaho, ariko haracyabura iminsi. Mashallah wenda hari igihe bizagenda neza kubera Imana. Yego, impamvu rero nari nifuje ko tuganira icya mbere, madamu wawe, reka mwite madamu, duherutse kuganira muri iyi minsi ishize, ariko tuganira nyine ku buzima bwe bwite nk'umubyeyi utwite, nk'umumama, ndetse cyane ko nawe uhari nka papa w'umwana, ariko nyine mu bigaragara ukabona ko atifuza kubonana nawe cyangwa se kubana nawe nk'umugore n'umugabo. Gusa nyuma naganirije murumuna we nawe atubwira ukuntu nyine umuryango ugufata kuriya kari we mukwe wabo, ariko nyine akatubwira n'ukuntu uriya Farida nyine yananiye umuryango ibintu byinshi, ariko bigaragara ko nyine uruhare runini ari Farida ugaragara nabi. Navuze nti nawe nk'umugabo wagira ikintu tubwira nyine kuri uwo mubanire, kuri umubano wawe na Farida, ko duherukana uri kumubwira ati ndifuza ko njye nawe duhura, ariko we akanga kugusaba imbabazi. Hanyuma nyuma mwaje kuganira murababarirana, hari icyo byatanze, bimeze gute hagati yawe nawe? Mu nyuma nawe na Farida turaganira, nubwo bitabaga ari ibintu byoroshye, twaraganiriye asaba imbabazi. Ako ntago yasabye imbabazi, ariko ntago nahita mubabarira. Numvaga ko utamubabarira utahita biza aka kanya. Ndategereza, ariko nyine umuntu yari uwawe ari uwawe. Buriya kubera ko Imana yaturemye nk'abantu bo mu ijuru, buriya Farida nibwo yigira biriya byose, ariko igihe kizagera ibintu bisubire ku murongo tu. Buriya byose ni mu nyungu z'umwana. Hanyuma se mwaje kubabarirana byibuza, kubera ko urumva uribuka tuganira njye nawe yari yanze nyine guca bugufi, wumva yihagazeho bya bindi bye nyine biri aho. Nyuma mwaje kwicara muraganira ku kibazo cyari cyatumye kubeshya ko umwana atari uwawe, nyine yaje kugusobanurira byose urabyumva, muza no kubabarirana musabana imbabazi byibura. Farida rega buriya nawe naje kubona ko atari we. Birashoboka ko ameze nk'umuntu ufite ikibazo. Ikibazo kimeze kiti? Ikibazo cy'imitekerereze yiwe. Uyu munsi ushobora gusanga ari muzima, ejo ugasanga yahindutse. Urumva arahindagurika. Ariko Farida kubera umwana urumva ni inyungu z'umwana, kandi nanjye ntago nakabaye nifuza ko umwana bakora yanjyewe. Urumva umwana akeneye uburere cyane, akeneye urukundo rwa mama, rwa papa. Sasa kubera ko ntari kumwe nawe biragoye nanone, ariko ntago nagenda nterera iyo ngiyo. Kame mumba ngomba gukomeza gupushinga, ndebe wenda ko umwana no guhatiriza kubw'inyungu z'umwana. Naho Farida we mbona yaramaze guhinduka undi wundi.
ariko buriya ahanini usanga wasanze iyo urebye nyine igihe mumaranye muziranye n'uburyo asigaye ameze ubona yarahinduwe n'iki n'isi yamuhinduye n'abantu n'ubuzima ubona yarahinduwe n'iki n'igihe Farida yagize ikibazo cyo kugira inshuti mbi agira ikibazo cy'inshuti mbi akagira ikibazo cyo kugira amahitamo mabi ahitamo nabi mbese ahitamo nabi cyane kuko usanga mu nshuti ze zose nta nshuti y'imwe yamugira inama nzima inshuti ze ni za zindi ni amayoga ni ibintu nk'ibyo bitari sawa kandi urumva kameme nk'umuntu uri hafi kwibaruka umwana yagombye kuba yarahindutse yagombye guhinduka akamenya ko ari umudamu utwite mu minsi imbere ugomba kwibaruka agasubira ku murongo ahubwo guhinduka nibwo ari kurushaho kumera nabi kwa kugira za nshuti mbi imyanzuro nyine mibi kwa kugira za nshuti mbi ziwe ziramwosha zikamujyana mu bintu bidafite umurongo bikarangira nawe afashe ibyemezo ku giti cye hanyuma nkawe nka papa w'umwana buriya kenshi ubundi biba byiza iyo umwana avutse ari kumwe na papa we na mama we kurusha uko bibaye ngombwa akavuka mutari kumwe nabwo umwana arakura ariko burya iyo nta mpamvu ihari ifatika yatuma umwana atandukana n'ababyeyi be burya mama ugomba kuba muri kumwe utekereza cyangwa se uteganya iki kuba gushyiramo imbaraga kugira ngo umwana wawe azavuke uri kumwe na mama we ku buryo umwana azavuka papa hari na mama hari buriya kwita ku mwana utabana nawe biravuna kwanza biragora kuko ubu ngubu mu mwana hari icyo aba akeneye ariko kubera ko utabana nawe ntabwo bimenya nyina arabikubwira ariko sasa rero ibyo bya mama wiwe cyo kimwe ko ashobora kubivuga ubu none ejo akakwihorera cyangwa se akanabivuga atari ibyo kandi urumva umwana niwe ubihomberamo cyane kandi kubihomberamo k'umwana si uko wowe mu papa uba hari icyo wumva utagakoreye umwana ariko Farida nyine ntekereza ko icyerekezo yafashe ntabwo ari sawa ariko ku giti cyawe waramubabariye ku byo nyine kuri ibyo bintu byose yakoze none se wa mungani kafite iwanjye erega hari ibyawe gifite aracyagufitiye ibyawe niyo mpamvu mbese wahise umubabarira byoroshye naramubabariye ko ntabwo ndabimubwira harabura iki se kugira ngo bimubwire naramubabariye kuri njyewe naje kwicara ndasanga nawe ubwe hari ibindi bimutera biriya nawe ntabwo ari we kandi urumva ntabwo nahita nterera iyo ngiyo ngo nanjye ngo njugunye naramubabariye nubwo tutarahura ngo tuganire mbwiye ko namubabariye nubwo avuga ko adashaka kubana nanjye ntabwo ashaka kubana nanjye ariko afite uwanjye afite uwawe yego nubwo atagushaka ariko afite ibyawe cyane kandi ukeneye kandi kuba uri kumwe nawe ntago hanyuma akatifuza ko mubana se bizagenda bite kugira ngo nyine wa mugani uwawe afite uba umuri hafi kumva atifuza ko ngiye yarambwiye ati ngewe ntago nifuza kubana n'umugabo mu nzu ngo ni stress ni ukuri amaze kubona ko ari stress kuri ubu ngubu ngo ni kubana n'umugabo ni stress bituma adakora diruze nyine bituma atajya hashaka atanywa ibyo ashaka adakora ibyo ashaka mbese rero ngo urakinga ndamucyakora ngaragukunda ariko ngo ibintu byo kuzana ngo mu rugo ngo kubana mu nzu ntashobora ngo kubera ko ngo abagabo ni stress ngo abagabo batesha umutwe kandi ngo agira inshuti z'abagabo nyinshi n'abasore burya ngo nta nshuti z'abakobwa agira kandi ngo urafuha cyane ngo ntiwakihanganira inshuti ze ubwo ngibyo biri mu mpamvu zizatuma mutabana mu nzu nawe umbwira gufuha se ntabwo nzi neza icyo yita gufuha ariko ntekereza ko kuba wamubuza kuba yagendera mu ngeso zitari sawa nibyo yita gufuha nyine we abifata nk'aho umubangamira kumubangamira wenda birashoboka ko wenda ashobora kuba nashaka kuba yagenda ku murongo mwiza we akabona ko ndiho ndamubangamira kandi uburenganzira ni bwe ni ubwiwe yego ntabwo namubuza uburenganzira bwe mbese mu gihe muri make urifuza we ko mubana niko nakabyifuje ko byakabaye yego ariko biratangaje kuba umugabo yifuza kubana n'umugore umugore akabyanga ubundi akenshi n'abagabo babyanga
uburiya se akenshi usanga umugore nyine kubera ko ubundi akenshi umugore niwe ushaka kubaka cyane kurusha umugabo akuvuga uti ndashaka kugira famiye ndashaka kugira umuryango ndera umwana mfite mbana n'umugabo bura kubana n'umugabo abagore twe tubifata nk'ishema nyine kuko iyo tubana nawe witwa ikindi kintu noneho byaba akarusho nka Farida we nta n'ibyo nashaka noneho we bifata nk'ikintu cyaba ari kibi ku buzima bwe nyine biratangaje ko wifuza kubana n'umugore wawe ukamwihanganira uko ariko bakaba atagushaka urumva kubera ko afite za nshuti mbi harimo bamugira inama itari sawa kwirwa mu businzi azi ko nyine uzamenya umubuzi ibyo byose kandi se na mbere kose ko namubwiye nta kibazo agacupa wakanywa ariko ukakanywa mu rugero sibyo sinamubuza kubinywa izo nzoga kuko n'ubundi mbere kose yarazinywa kandi nkamureka yego ariko kuko nkavuga umuntu twite ibaze gusanga umudamu ku muhanda yanyoye yasinze atwita inda nkuru cyane nijoro uribaza icyo kibazo ubwabyo ni ikibazo gikomeye cyane ngayibaze no kubona Farida kwanza tubare wowe mugabo bakuzanira amafoto y'umugore wawe yanyoye yasinze uhita wibaza umwana uri mu nda wameze ati urumva azamurera gute ubu rero azamuhereza n'uwe erega buriya nanone twebwe ba papa twita ku burere bw'abana sibyo ngewe nshobora wenda kuvuga ngo ntabwo ndi kumwe na mama we kubw'impamvu runaka kubw'uko we adashaka kubana na njyewe ariko se hanyuma yuko adashaka kubana nanjye uburere bw'umwana buzaba bumeze bute ni ikibazo nyine ni ikibazo azakurikiza uburere bwa se uburere bwa se bwa mama we yes urumva azamurera ni ko umwana azakora ariko mu Kinyarwanda bavuga ngo uwibahetse igisho mu mugongo aba yigisha mu mugongo none niba agenda agasinda muri ubwo buryo umwana azabaho gute umwana nyine azakora nawe akunda inzoga akura nawe akunda akabari tubare nta nakunze n'izo nzoga wenda kubera Imana iramurinze sibyo ariko se niba azakora abona nyina arara mu muferege ataye imyenda yamushikiyeho inkweto yazitaye mu muhanda azakora azi ko ari bwo buzima nyine azakora abona ko ari bwo buzima nawe agomba kubamo niyo mpamvu wifuza ko mu bantu ukaba muri hafi basi ukajya ucungira hafi yes nicyo gihe nakabaye nshaka kuko urumva umwana ntawe umuntu ubuzi ngo ejo azavamo iki kandi urumva ariko Farida aragenda akigira ukuntu akigira nabi cyane cyane we yumva ko ari ukumuhohotera njyewe ntabwo numva ukuntu atekereza we yumva ko kumubuza ibyo byose ari ukumuhohotera ari ukumubuza uburenganzira ku ruhande rwawe nk'ubu nka kino kiganiro tuvuge ko Farida ari kukira ariko n'ubundi azakibona kiri ikintu ubwira Farida amagambo wumva wamubwira akuri ku mutima kano kanya nta kintu nabasha kubwira Farida Farida tuza cara hasi wongere gutekerezeho uko inzira uriho ugana ntabwo ikuganisha ahantu hazima muri abo bantu bose wirirwa umbwira mujyanirana mukorana buri kimwe ntekereza ko nta nama nzima bakugira sasa ndashaka ndakugira inama wongera witekerezeho urabona urimo uragana he niba utakirara mu rugo urara mu tubari urara mu miferege hinduka ugire uko twabagaho mu myaka nk'ine tukimenyana utekereze ko umwana urumva ugomba kubyara wohereza mu cyaro ntabwo ariko bikwiye hinduka utekereze uze turere umwana byo kuvuga ngo nagushaka kubana nanjye ntabwo nibaza impamvu udashaka kubana nanjye kandi utamubuza uburenganzira sinkubuza uburenganzira bwawe icyo nashaka ni ugutaha amajoro ese ayo majoro utaha ugitwite urumva umwana urumva uzamwitaho gute uzajya umenya ko yaryamye ko yariye gute hinduka uze
niba wumva wisubiyeho uze dushyire hamwe twite ku mwana agira uburere buzima, aho kugira ngo ujye urara mu tubari wirirwa mu miferege nawe ubwawe ushobora no gutakarizamo n'ubuzima. By the way, ntabwo bikwiye rero. ibaze kweri. Ariko impamvu Samantha nako Farida yanga kubana nawe, haba hari ikintu kitari cyiza waba waramukoreye kigatuma atagushaka, nyine avuga ngo ntago nshaka kubana nawe, singushaka. Haba hari ikintu mwangarigeze mufashe ikibazo cyangwa mwagiranye cyatuma nyine yanga kubana nawe mu nzu, kandi atari uko akwanze, ahubwo ari uko ngo adashaka kubana nawe mu nzu? Cyaba gihari cyangwa ni bya bindi byo gufata imyanzuro ahubutse? Urumva kubera ko nawe ubwe yamaze kuba umuntu wamaze guta umurongo, ntabwo yumva ko hari umurongo muzima yakagendeyeho. Nimubuza gutaha nijoro biraba ikibazo, nimubuza kwiyambika ubusa biba ikibazo, nimubuza inshuti mbi biba ikibazo. Rero iyo ngerageza gukumira cya kibi cyakabaye kimwataka, we ahubwo abona ko ndiho mubuza amahirwe, kandi ndazi ko igihe kizagera akabona ko ibyo namubwiraga atari uko nabaga mwanzi. Yes. Farida arumva ariko atinda kumva. Urumva we hari imyanzuro we ku giti cyo ashaka kwifatira. We yaravuze ngo ashaka kubyara abana 4 badahuje se. Ubagize 2 ngarabura abandi 2. Namwese kuki ushaka kubyara abana badahuje se kandi batabana na se ubirerera? Afite ukuntu yemera ngo njye mfite ubushobozi, ngewe ngo ndishoboye ngo abana ngo nabarera ngo nta kibazo ngo ibintu byose nabyikorera ngo ngewe ngo nzagira abana 4 badahuje se. Nkavuga se ngo ni umushinga, iyo ni business uri gushinga izakubyarira akamaro, hakugira afite umugabo umwe mubyarane babana abarere bose. Ugiye kubyara mbese ngo uzashaka umwana wese ngajyaza amutera inda. Numva ahantu Farida ageze ngo umugabo wese uzifuza kubyara afite amafaranga, we ngo upfa kumuha amafaranga arajya kubyarira. Akabigaseko nk'akeza nimba bivuga yasinze bamuga turabiseka, ariko biranababaje kameme. Urumva umushinga afite umushinga utunguka, nta muntu muzima utekereza ubundi ibyo. Urumva kubyara abana 4 batandukanye kuri papa babo. Mbese ngo umuntu wese ufite amafaranga w'umugabo ajya yazana yamuhe amubyarira umwana. Ndumva yarabaye indaho. Bagiye kuba nk'ikisi, ibyo nzi ko biba hanze kwa kundi bagutera intanga ukabyarira famiye runaka. Noneho we azajya aryamana n'umugabo amubyarire amuha amafaranga, agiye gucuruza abana. Ibyo babyita kubyara mu kavuyo. Nakavuye se n'ubukene n'ibiki. Njyebwo nyine ndi gutekereza impamvu bitekereje gutyo nkumva nta bwenge burimo. So ubukene kuko Farida ibintu abarimo nabyita akavuyo n'umujagararo w'ubwonko wo mu mutwe. Niba umwira ngo uri umuntu w'umukobwa urimo uratekereza kubyara abana 4 batandukanye kuri papa babo, urumva ari umushinga kweri? Njye mubwiza ukuri Farida akavuga ngo ndamutwa ngo hari ikintu mpfa nawe n'ubujije, kubera ko umuntu najya akora ikintu kidatetse umushima nakora ikintu kibita umugaye. Ariko ni nako byagomye ko bigenze. Nisugo umbwije ukuri umushinga urimo aho n'ubu ayo mafaranga bazajya bamuha yabyaye yamubyariye azajya mumarira iki? Gutwita, ariko uzi gutwita inda menshi 9 bakakwambura umwana ngo niwo mushinga wakoze ngo ni business yagukiza. Ndumva ashaka kumera nk'imbata ahubwo njye naje gusanga Farida atanyurwa n'umugabo umwe. Ariko bazi kugira ngo ubure umugore nta nshuti z'abagore ugira, agira inshuti ngo z'abagabo gusa n'abasore. Ngo n'impamvu uzanafuha ngo adashaka kubana nawe ngo uzajya umufuhira ngo kandi we ngo bayishakira ngo kwiryohereza. Aracyakeneye kuryoshya. Okay, nagenda aryoshye ni uburenganzira bwiwe, aranabyemerewe, afite nabo baryoshyanya, ariko ku mwana ho ashireho attention. Amenye ko ubu ngubu ntago ari wenyine ari kumwe n'undi muntu munda kandi ufite nyirawe. Yes. Muri make ashireho attention kuko buriya umwana w'umuntu ni umuntu ukomeye. Ibyo yirwamo byose, aho arara, aho ibyo akora,
ntabwo mbyitayeho nawe adashaka kubana nanjye kazi yake ariko ku mwana ho agende gake kandi yicunge Farida we umwana ntabwo biba byoroshye kuko rega buriya ko byagenda gute kose umwana ubundi hari ukuntu bavuga ngo iyo ubyaye buriya ni nkaho tubyita ko ari nk'uko uba uzutse sibyo kuko uwo mwana aravuka ubu ngubu wenda mutameranye neza na mama wiwe ariko uwo mwana uko byagenda kose tutitaye mu buzima abayemo cyangwa wobayemo cyangwa tutengo ngo inzira byanyuramo iyo ari yo yose uwo mwana ahora ari uwawe igihe cyose arakura akitwa wa mwana wandi Lucky iyo abyaye nawe haboneka umwuzukuru wandi wa Lucky uwo mwuzukuru yabyaye nawe umwuzukuruza wandi wa Lucky sibyo bivuze ngo rero kira ni ikintu tuba tugomba guhereza agaciro kandi Faride ntekereza ko atabasha kugitekerezaho ntabwo yabitekereza iyo aza kuba ari umuntu ugitekerezaho yakagombye gushyira baro hasi akemera gutuza we ntabwo yabitekereza kuko atekereza ko ubundi we Faride aba yumva ko ibintu byose avuga aba ari mukuri ntabwo ushaka kumubwira ngo ibintu uri kuvuga ntabwo ari byo bikore gutya wowe uzi ngo ikintu cyose ahisemo niko kuri ntabwo waza umubwira ngo ibi ngibi urabona oya atekereza ko icyo azi ari cyo kibaho cyonyine nimubwiye ko atari byo aba azi ko umusuzuguye nyine umutesheje agaciro mbese nawe agahita atangira akajya kumutesha agaciro kurenza kurara mu kabari yasinze umumama utwite umubyeyi esike buriya ahesha akahe gaciro abandi babyeyi n'abifuza ko babyeyi erega ibintu tubamo ni isomo sibyo ni isomo duhura nabyo umunsi ku munsi hari undi mubyeyi buriya ari ku ruhande ufite ikibazo nk'icyo nanjye mfite sibyo uribaza uwo mubyeyi we yamufata uruhe rugero udafite umuco bundi udafite umuco nawe nta muco utanga urumva umuntu atanga icyo afite utanga icyo ufite ibaze yara ku ruhande hari umubyeyi wenda nawe afite ikibazo nk'icya Faride sibyo mu kukigira ntabwo ashaka kwicara avuge ngo ikibazo nawe nacyo n'uwo twabyaranye dufitanye ikibazo niba abona Farida ibintu yigira n'ibintu yikora nkaho yirwa muri ngo b'abaturanyi hari umuturanyi we ngo bita Juma baramwoshya Juma nawe numva ko ari umugabo ntabwo ari umugore yes Farida urimo uragana habi uragana habi indukira njye namubwiye nibura uko wabonye abandi bana bakoze wagakoze uko ushoboye nawe ukabukorerwa n'umugabo wawe ugiye kubyarana nawe kubera ko buri bintu byose ni ukuganira kandi ibintu byose ni ugushyira hamwe nambwiye ni wicaye waba wicaye nyine ukicara ukitekerezaho nk'umugore muzima ukitekerezaho wavamo umugore mwiza kandi n'umugabo wawe akagukunda byibura afite impamvu kuko ubu ngubu aragukunda ariko hari impamvu nyinshi aguha zatuma umwanga ariko wihanganira zihari se ariko nambwiye ni wicaye hamwe ukiha gahunda nk'umugore nabura bukwe nawe wabukora ubona Farida ngewe kwanza iyo mwitegereje mbona iyo ari muzima ariko atafite ibintu byinshi by'akavuyo arimo ubona yavamo umudamu muzima sibyo ariko akajagari kama mu mutwe ariko akajagari agira mu mutwe no kugira inshuti mbi no kwifata ibintu by'ibiyoga sabura nataba nyine Farida mbona ashaka kubanywa nitaba hasi nose urebye ibintu yigira ntago ari by'umuntu unywa inzoga gusa sibyo ntago ari by'umuntu unywa inzoga gusa erega n'abandi bantu banywa inzoga ariko ntago inzoga zigukoresha n'ibyo utagakwiye kuba wagakora ariko Farida akavuyo agira muri we
kutihesha agaciro, kutiyubaha nk'umubyeyi. Ntabwo nibaza eske mama we buriya ababyeyi abavandimwe barumuna be ababigisha iki buriya? ntacyo kubera ko nta kintu bamwigiraho. Turi gusoza rero nagira ngo ugire ijambo bwira Farid hanyuma dusoze. Farid ikintu cya mbere namusaba, nk'uko ubwa mbere namusabye kuba amamagara namamagare, ariko mu nyuma ukaza kumfasha ubifitemo uruhare rufatika tugahura, reka musabe guhinduka. Farid ahantu uri ndazi ko bishoboka ko iki kiganiro uzakibona n'inshuti zawe zikwegereye zikubwira uhinduke. Hinduka, ntabwo uri hugana heza, uragana habi, kandi urwo urimo uganamo kuruvamo bizakugora. Umugore muzima yubahiriza inshingano z'umugore yite ku mwana no ku mugabo. Namubwiye ko nakomeza biriya azabura intama n'ibyuma. Erega jeune bundi rega none sabo bose babakora kugira ngo nuko bashira hamwe bakaganira ku cyo bagiye gukora. Ariko sindagana nawe ari mu kabari. Ibaze kujya gucyura umufasha wawe mu kabari yasinze wowe utanywa inzoga. Ngiye nkikora nkavuga ko afite umwana ko mukunda, reka nirengagize ibibi akora, sibyo mbyirengagize, ahubwo ngiye mereza agaciro ko mukunda, nkajya kumucyura mu kabari yasinze. Nagasi ko kwihangana k'umugabo kugera kukarangira. Bose sinzi wenda igiye kuzarangirira wenda, ariko ngewe ntekereza ko kuzarangirira wenda ku mwana, ho ku mwana nihagira ikintu kibi gishaka gukorwa ku mwana ho ntabwo nakwihangana, Reka dusoze, reka mbwire n'abadukurikiye namwe mujye mukomeza. Iyo turi kuganira gutya tuba tugira umuntu inama, ariko namwe zanyu ziba zikenewe, namwe mujye mushyiraho akanyu twese dufatanye mw'abantu mwe. Ntabwo reka dusoreze hano. Ubwo Samantha kari kungarukamo, ubwo Farida muzahora muganire, nibikunda tuzaganira nawe. N'abadukurikira bamugira inama. Nanjye hari abo ngiye guhereza umukoro. Eske wowe muhungu, wowe musore, wowe mupapa, ubaye uri nje wakora iki? Urakunda umuntu aratwite, ko byanga bikunze ntabwo ujya umuntu ajya kugutwitira ariko mudakundana, mukundana, murakundanye, umuntu mugiranye ikibazo arifashe nabi mu buryo nka buriya bwa Farida, kugezaho abo musinzi akabona umuntu mubi cyane. Musore wowe wakora iki? Eske we mukobwa ubona Farida wamugiriye inama, abasha kumugira inama, mumugira inama ahinduke, agaruke, yemere yubake, atuza abo mudamu mu rugo. Reka dusoreze hano mwese. Ubwo mujye mujya muri comment uvuga igitekerezo, nawe mugira inama. Ese wa mugani wowe uri Lucky wakora iki? Ese uri Farida wakora iki? Uretse ko Farida we nta kindi uretse nyine karukundo adashaka kumva ibyo bamubwira, ariko we ntabwo yabuze aho ajya, ntiyabuze amahitamo, ntiyabuze icyo ahitamo, ariko nyine buri muntu ahitamo ikimubereye. Buriya nyine nibyo bimubereye cyangwa nibyo yifuza, kandi ntabwo wabuze umuntu uburenganzira bwe. Reka dusoreze hano, tuzasubira mu kiganiro cy'ubutaha.